Murakaza neza na none kuri Roma Studio tugiye kureba iyi website website tugiye kureba uyu munsi website tugiye kureba website wakoresha online ukaba wabona amafaranga tugiye kureba website nta yindi tugiye kureba uyu munsi twahisemo mindsumo.com iyi ni website ubazwa ikibazo runaka wamara kubazwa ikibazo runaka noneho ugatanga ideas kuri cya kibazo atanze noneho idea watanze ukishyurwa kubera iyo idea gusa biroroshye cyane ko hari uburyo ushobora gukoresha Google search wakoresha Google search nk'ikibazo wabajije ukajya kugishaka muri Google search then ukabona uko uri busubize tugiye no kuri Google ayo niyo ma website yombi tugiye gukoresha uyu munsi ok twagiye icyo ni cyo mbere tugiye gukora rero ni ukwiyandikisha muri mindsumo.com uraza hano hano ubona handitse login na sign up ugakandaho bakakubaza ati niba ufitemo account muri kuri mindsumo niba utayifite creating account dukande hano tujye kuri don't have an account yet urabona ko uhakanze barakuzana hano le bagahita banakubwira ati register with mindsumo to solve innovation challenge and in cash niba ngo iyandikishe kuri mindsumo noneho urebe izo uburyo wa usohora ibibazo runaka mbo noneho ubone amafaranga ni website ijit icyo ukora hano ushyiramo imyirondoro yawe password ushobora kwibuka no gukoresha password ushobora kwibuka kugira ngo bigufashe no gashyiramo igihe wavukiye umugabo cyangwa umugore nabyo ukabishyiramo iyo bigeze hano kuri creativity skills hano hano ni ukwitondera kugira ngo ugire amahirwe ni ugukoresha above proficiency cyangwa se average proficiency reka dukoresha hano average above okay okay narangiza verifie ko utari irobo rakubwira tractors kubaze tractors n'ibintu bimodoka bihinga ama tractors
Angiza urabona ko twamaze kuverifya ukande kuri sign up. Hari icyo nakoze neza. Password. Urabona ko bahise banyandikira ngo thank you for registering to mindsumo.com. Ni ukuvuga ngo maje kwiyajestaringa noneho hano bo hari ibintu bibiri barakubwira ngo launch a project and get ideas. Ni uri company cyangwa se ni uri problem solver, kuko twe dushaka gukorera amafaranga ubwo urumva turi problem solver, turakanda hano. Noneho tumanuke hano munsi turebe challenge noneho zihari izarizo. Urabona ko challenge zihari. Dukandeho kuri iyi. Urabona ko ni ibibazo ngo bakubaza ugasubiza ushaka wareba n'ibindi. Ndabona ibi ari byo ndi kubona, reka tujye kuri kino. Noneho ikibazo bari kwibaza ni iki ngiki, icyo ukora wowe ni ugusubiza kino kibazo. Reka noneho aho dukoresha Google harageze, reka dukopiye cya kibazo nurangiza tujye kuri Google. Aha niho Google noneho ikora akazi kayo, dushyiramo cya kibazo noneho turebe uko abandi basubije icyo kibazo. Kibazo ni what is next in a talent acquisition. Hano uraza kureba uko ubyumva usubize ukurikije amatike y'abandi.
Kana nk'urugero tubanza turebe iyi. Tuturetse gukoresha iyi urabona iyi ngiyi tumaze kubona akangaka ni sawa turangiza dukopie kano kose kopie turangiza twandikemo Google nanone docs Google Docs ikora nka Google Docs ikora nka Win Microsoft Word editinga buri kano kose uko editinga kakongera kagahinduka format nshyashya ukari writing a content warangiza icyo ukora reka mbikore vuba vuba noneho tugaruke mu kanya mbereka uko imaze kubikora ureditinga buri kantu kose n'amagambo yose ukayasubiramo ukoresheje ntoze zawe ndakwereka uko ubigenza nyuma inyuma rero yo gukora yo gufata ya dokima yacu muri Google Docs urayifata ukayandika ugakora rewriting neza urabona ko maze kuyeditinga namara kuyeditinga nkaza hano kuri file download PDF document downloadinga PDF document iri PDF urabona ko document namaze kuyidownloadinga nkagaruka handi kuri Mindsumo
narangiza Sorry guys, nafasi challenge iri restricted gusa nta kibazo, reka turebe indi challenge. Ni iyingiyi nayo ndayibika, narindi kubereka uburyo ukora ya dokima. Reka tuyifungure umuntu ya dokima iyo umaze kuyikora muri PDF nuku nguku iba imeze. Una dokima namaze gukora nuku iba imeze. Noneho bitewe na cya kibazo baguhaye nkwereka aho ujya usubmitinga dukoresheje indi kando fungure nk'iyi. Iyo noneho umaze iyo umaze noneho kugera hano icyo ukora ukirika hano wanditse ngo I have an idea, ukamanuka munsi warangiza ugashyiraho izina title, warangiza ukadownloadinga page yawe. Urumva ugashyiraho ya noza yawe wakoze muri PDF, ukayifata ya dokima yawe ukayishyiramo.
urabona ko akaba ari akazi k'amafaranga menshi cyane ugiye uri guhatanira, aba ari challenge y'amafaranga igihumbi na magana atandatu by'amadolari. Ni ukuvuga ngo ndabona copy and paste utari gukunda. Icyo ukora rero uri urandika impapuro eshatu, ntago ari ibintu byakugora. Kuba wamaje gukora summary, wamaje kubyandikura neza, ni ukwicara ukandikura izi paragraph ko ari eshatu. Iya kane urabona ko iriho utuntu dukeya, izi paragraph wamara kuzandukura ugasubmitinga ugategereza. Ni uko nguko ino website ikora. Ndikumva ko video iba ndende cyane, mbafashe n'umwanya nkandika, ariko ni uko nguko warangiza ugasubmitinga, submit bibaye na byiza. Hano wandikaho aho wakoreye recherche, source z'aho wakuye igisubizo cyawe. Mwakoze kubana natwe.